tubanje kubasuzama mwese mudahwema gukurikira isi nibihe tubibutsa gukora subscribe nibwo turayikora ukore share ubisangize nabandi izi ni inkuru zacu uturi n'utundi ni za nkuru zacu ziba zitangaje zagiye zibera hirya no hino muri yisi reka uyu munsi tubariyo tugarukaho duhere hano mu Rwanda icyayi wacu Bruce Melody no mujyanama we coach Gaël bafatanye mu mashati nyuma yuko batabashije kumvikana kuri miliyoni 300 atamwishyuye aya mafaranga miliyoni 300 harimo ama miliyoni coach Gaël yishyuriye Bruce Melody ubwo yarafungiye I Burundi nandi yo kumufasha mu gihe bari bamaranye coach Gaël yatangiye gukorana na Bruce Melody nyuma yuko atandukanye na The Ben bari bagiye gukorana ngo si ubwa mbere coach Gaël na Bruce Melody barwanye kubera aya mafaranga kuko mu minsi ishize nabwo barwaniye muri studio byatangiye coach Gaël amenya amakuru yuko Bruce Melody agiye kumucika bucece atamwishyuye umwenda wa miliyoni 300 amurimo umubazi w'imyaka 61 n'umwe wo muri Hongo Kongo yapfuye ubwo yageregezaga kubaga ingurube ahubwo ikamuhindukira nikamuhirika bikaza kumuviramo urupfu uyu mubazi akora mu ibagiro rya Shengo wa Chi riri mu majyaruguru y'igihugu cy'Ubushinwa yahiritswe n'ingurube yaragiye kwica icyuma yaragiye gukoresha ayibaga kimeze nk'umuhoro kiramukomeretsa bikomeye binamuviramo gupfa uyu mubazi yari yabanje kurasa ingurube akoresheje imbunda y'amashanyarazi yifashishwa kugira ngo abagwe neza gusa yaje kugarura ubwenge ubwo niyo ngurube iramuhindukirana mugenzi uwo mubazi yaje kuhagira asanga mugenzi we yaguye hasi yataye ubwenge afite icyuma mu ntoki n'igisebe ku kaguru kwe kw'ibumoso polisi yatangaje ko uwo mugabo yihutanwe kwa muganga ariko nibigere icyo byatanga akaza gupfa abayobozi b'umujyi uwo mugabo yakoreragamo batangije iperereza ku rupfu rwe naho mu gihugu cy'u Burundi habereye ibidasanzwe ubwo umuseridatori cyangwa umupadiri yaragiye gusezeranya abageni agatungurwa n'uko umukobwa yigaritse umusore akanga gusezerana avuga ko umusore natamugurira umupira n'inkweto n'amasezerano yemera gukora umupadiri waruyoboye uwo muhango yasabye abageni kumvikana kugira ngo abone uko abasezeranya ariko igihe bananeranwa kumvikana ababwira ko amasezerano yabo yari kuba atakibaye nyuma yuko umusore yatungurwaga yakoze ibyo yasabwaga ajya gushaka uko agura umupira n'inkweto yasabwaga gusa ntiyabashije kubibona byose kuko yabonye umupira gusa inkweto arazibura kubw'amahirwe umukobwa yaciye inkoni zamba yemera gusezerana n'umugabo we abageni bagarutse mu kiliziya nyuma y'amasaha 3 basubitse isezerano ryabo ariko bagarutsemo abantu babaherekeje bivumbuye bo batashye kare gusa ntibyababujijwe ko basezerana kuzatandukanywa n'urupfu muri leta ya Queensland yo mu majyaruguru ya Australia habonetse igikeri kinini cyane ku buryo abantu babanje kucyitiranya n'ibindi bintu icyo gikeri cyabonywe mu ishyamba ry'inzitane kikaba kikubye inshuro 6 ubunini bw'igikeri gisanzwe kugwewe icyo gikeri cyapimaga ibiro 2 n'amagarama 700 ubunini bwacyo ndetse cyahise kinavanwa muri iryo shyamba nk'uko inkuru tuyikesha BBC ibivuga ubwo umurinzi wa parike ya Kilian Galay yakibonaga bwa mbere ntiyashoboraga kwizera neza ibyo yabonaga uyu mugore yabwiye ibiro bishinzwe amakuru muri Australia ati sinigeze mbona ikindi gikeri kinini kingana gutya nabonaga ari nk'umupira w'amaguru uri kwiruka ari baro ifite amaguru iri kwirukanka gutyo uyu murinzi n'ikipe ye bafashe iki gikeri bikekwa ko ari ikigore bakijyana aho bakorera ubushakashatsi kugeza ubu igikeri kinini kizupimaga ibiro 2,650 gusa icyabonetse uyu munsi kirayirusha amagarama 5 yose ni menshi cyane iki ngiki rero cyari gifite akahigo ko kuba igikeri kinini gipima ibiro 2,650 cyabonetse muri Suede mu mwaka 1991 iki cyabonetse cyaba ari cyo gikeri kinini cyane dore ko bivugwa yuko cyaba cyarabyibushye bitewe no kurya iningwa 2 iboneka muri rashyamba nanone amateka avuga yuko ibikeri byajyanywe bwa mbere muri Australia mu mwaka 1935 kugeza ubu ibikeri bibarirwa muri Australia birabarirwa hejuru ya miliyoni 2 zose komeza ubane natwe kuri iyi cano yacu isi n'ibihe tubagezaho amakuru agiye atandukanye aya yari utuntu n'utundi.